Yes, amahoro y'Imana kuri mwe mwese mudukurikira umunsi ku munsi. Ni wa muhungu wanyu James Legend wamamaye, tukaba tugiye kubana muri My Heart Talking and Comment. Uyu munsi tubafitiye inkuru ishyushye cyane, aho umusore witwa Kevin, akaba umukunzi wa Benita kuva mu bwana, yagarutse. Means ko ari umudiaspora. Wow! Nk'uko bimenyerewe, tuba tuzi yuko nk'inaha iwacu mu Rwanda, umuntu wagiye hanze akabayo imyaka itari mikeya, uko byagenda kose iyo agarutse duhita tumukekaho ko ari umuntu ufite ifaranga. Uyu mutipe rero nawe imyaka amaze ari mu bihugu byo hanze, nawe rwose ari umwe mu babonye amafaranga, kandi koko akaba aje yiteguye. Murabizi ko yakimara kugera mu murwa, mbese uyu mukobwa Benita byaramugoye cyane kumwumvisha ko yakabaye akimukunda, aguma mu rungabangabo, kumubwira ko afite umukunzi nabyo biramunanira, bimubana ibibazo bikomeye cyane. Kuri uyu munsi yibaza icyo gukora bikamucanga. Ariko uyu musore yaje kwerura, abwira musaza w'uyu mukobwa mukuru ariwe Maka, aramubwira ati: "Mushiki wawe ndamukunda ku buryo bukomeye, kandi nifuza ko twagira gute, twaba twakora umuryango, nifuza ko yambera umugore nyine mu gihe kitari gitoya, tukaba turi kumwe, tukaba tubana umunsi ku munsi." Maka abyumva muri ubwo buryo, ariko nawe ntiyagira icyo amutangariza ko wenda uyu mukobwa yaba afite undi musore yaba yaremereye ko ariwe bazabana, nyuma y'uko uyu musore nyine yari yaragiye mu mahanga agatinda. My Heart Talking y'uyu munsi, umuntu uyikurikira akaza kurangiza araza kuryoherwa mu buryo budasanzwe. Dave nawe rero kuri uyu munsi noneho yamenyanye n'umukunzi wa Navi ariwe Kazuba, baraganira bidasanzwe, amubwira uburyo ki ari inshuti y'umukunzi we, baganira ibintu bitandukanye, hanyuma bagera no buriya turi abasaza na bashiki, bitewe n'uko umusore untereta cyangwa se umukobwa nawe utereta, abo bose ni abava mu rugo rumwe, uko byagenda kose natwe tugomba kunga unity nyine nk'abantu b'abasaza na bashiki. Wow! Ibintu byiza cyane, ibintu by'agaciro. Urabona yuko babaga bishimye, banezerewe nyine, baganira ku by'urukundo rwa buri umwe, mbese ubona ko ibintu ari nta makemwa. Karabaye rero, muramubona Yive ndetse na Tony. Ubu noneho Yive, nubwo ari we wa muntu watereranye Nina igihe yari amaze guterwa inda, ubu uyu munsi noneho niwe uri kujya kuryamana n'undi muntu uko yiboneye. Mwibuke ko Yive uyu nguyu hari igihe cyageze nyine gutera akabariro ibibazo, kuri uyu munsi rero simpamya ko yaba yari yakira, ndetse no kubikora bashobora kuba ari uburyo bwo kugira ngo yigerageze arebe uko ahagaze kuri uyu munsi. We na Tony rero dore ngaba bameze neza, ndetse bageze ku ngingo nyine yo kuba baryamana bakareba yuko uyu Yive. Ngayo nguko rero guys, mumpe comment mumbwire uko mwebwe, mumbwire nimba ibi byose mubonamo hano byari bikwiye cyangwa se bitari bikwiye. Mbibutse ko izi nkuru muzitegurirwaho nanjye James Legend wamamaye, ndabakunda cyane kandi mbahoza ku mutima, Imana y'u Rwanda ihorane namwe, cawu cawu.